Gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 29 Nyakanga 2024 mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo hatoraguwe umurambo w'umugore wagiye mu ubutayu ubuzwi inka ndabirambiwe ubu butayu ngo buri muri Nyaruge muri Gasabo yarari mu masengesho aya masenge niyo mpamvu nababwiye muri kerero mbabwire mwabana mwe muraho mubwire ababyeyi banyu bareke kwica no kubasiga muri impfubye arajya gusenga muri ndabirambiwe ntashaka kurya ntashaka kunywa ngereye mureke mbabwire leta y'u Rwanda yasabye ko mugomba gusengera mu masengero amasengero biranze mwirirwa mubwira mu misozi muri nyeshyamba mu misozi muri bagiye gushaka imana ariko se nawe rero imana iri mu ishyamba ntire mu rusengero okay Imana tugomba kwishakira hose. Tukayishaka ubudatuza. Hanyuma utagatuza hariho gahunda yo gusenga. Ngaho nyumvira kandi. None se nimba insengero zose nimba pasteur atabari. Amafaranga mu mabanke no mu bikorwa remezo ntaba mu mashyamba. Komashitani se kwa nini? Uyu mama wapfuye nagenda fe wapfuye ntaririrwa ngewe uyu sinamuririra sinanavuga ngo Imana ibirukire iye yagiye muri ndabirambiwe yari yirambiwe nawe ubwe ngo umusozi witwa ndabirambiwe mwabantu mwe mugasanga ngo mami rero ngo agiye aheza ngo Imana ngo yari gusenga Imana ngo ibi yari yarabitweretse nyahima aha abaganiye na aba bantu mujya gusenga RGB turasaba ko mwongera ingufu kuri aba bantu bajya gusengera muri aya mashyamba cyangwa ahantu hari imisozi imanuka mamabuye basengere mu nsengero batahe ujyayo hano hantu habeho uburinzi ujyayo bamukubita igiti cyangwa bamufunge biraza kuza kudufasha none se urasenga usenge wiyiriza ubusa nturye ntunywe ntucire ntukorore ntugire utya urabona udapfa urumeze nk'uwiyahura banza wumve rero cyamwishe wasanga ari n'inzara wa magani wawe abaganiriye na Flash TV bavuze ko uyu nyakwigendera bikekwa ko yaraturutse mu karere ka Gicumbi bavuze ko urupfu rwe barumenye mu rukerera Gicumbi rero hari umusozi ndabirambiwe cyangwa uri muri Gasabo nyine ubwo umuntu yaturutse muri Gicumbi aje gusenga aje muri ndabirambiwe Gicumbi hari imisozi myinshi ubu wabuze umusozi ujya kugwaho cyangwa kurondogoreraho ukaza kugwa kuri wowe witwa ndabirambiwe ariko se wewe wabayo ikize jiwe aba bantu leta ihora ibabuza hari abakecuru nigeze kubona rukukuri baba baterera umusozi bagenda bafata ku mabuye inzara zacitse arafata ku mabuye agakatwa n'inzara zigakatwa n'amabuye muba muri gushaka iyihe mana iyi mana musenga mukaruha naho mupfa ni mana nyabaki iyi rero ntago ariyo mana tuzi ni imana siyo tuzi mujya gusengaho mu butayu mukarinda naho mupfa ngo kuri uyu musozi wa ndabirambiwe hagwa abantu benshi cyane bavuze ko urupfu barumenye mu rukerera biteguraga gusoza amasengesho umwe mu baturage yavuze ko babyutse babona abantu bashungereye babajije bagenzi babo banyakwigendera bakoranaga amasengesho bababwira ko ari umuntu wahaguye ati abo basengaga bamubwiye ko hari ahantu bari bujuje cyangwa se bari bagiye baje gusa ariko reka mubaze kandi aba bantu ngo babihirije bamaze nk'iminsi nk'irindwi batarya none se ni gute wamara iminsi ntupfe ngenda kubwiye niyo maze amasaha angahe ntararya ntangira gutitira mu nda imbeho ikanyica nkazana ikizungerezi neza umva we undi aragenda akamara icyumweru ngo are muri ndabirambiwe uba wirambiwe ni gute se utapfa umva se ngo yakomeje atera ikorasi uzajya mu ijuru kureba abari ati abo basenganaga babwiye ikinyamakuru ko hari abantu cyangwa ahantu bari ibuge gusengera arababwira ngo ntibamusige barajyana baragenda barasenga niwe wateraga amakorasi abayoboye hari igihe imana ikubwira ngo uzagwa ku gasi
ubwo muri make yarabayoboye. Yakomeje agira ati ahagana saa 11 bagiye gutaha nyakwigendera ateraga chorus ubwo kandi bibarigenda tuzajya mu juru kuri aragahimba barivuze iyo chorus bayivuze aragahimbaza aragahimbaza koko arakomeza aragahimbaza amanuka himbaza ngarakomeza abo bari bari kumwe bagiye kumugurira gafanta ngo barebe ko kamuramira ngo uko yagiye nuko yagiye ahimbaza umwuka urashira yateye chorus again tuzajya mu ijuru reka turebe ukuntu yaririmba tuzajya mu ijuru kureba bariyo tuzajya mu ijuru buretse gato ndakwereka ukuntu bamanuka twagenda guterera tuzajya mu ijuru kureba bariyo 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 ubwo warupfuye nge sinari kumwe nawe ako shabwa imane zaduha izaduha nako izaduha na njye wari kose nuko bangwe sacha ishuru erika ugiye nta giye meza ngo manuka nari numvisha ugiye gupfa ndakure kupfa wenyine uko yavuze ngo aramanuka ubu niko yagiye ya nuko yapfuye barokore mudukurikiye babyeyi mufite bana mufite ababyeyi mubwira aba babyeyi banyu bajye bare kubukunguze bajye bareka kujya gusenga paka senga usengurye unanwe alors imana irakumva neza mbabarira njyewe mba niciwe n'inza Yesu.